Ndebera agashoka we, ngaho ndebera mani. Ejo bundi reba inguni twariye, ubu ngubu ni ishoka. Si ubwo mani ibi tuzabivamo? Agashuma nanjye byancanze, buriya nabuze icyo nkora. Oya mani, reba ejo Byancanze nanjye nkaduhaye. Iki kibazo nitutakibaza kuri samburema nje sha, ariko kanze dusenge. Ejo rero iburetse maze nkubwire, ejo mu gitondo uzatuza ni wowe twiyamiguye. Umva, ndakwizeraga agashuma. Ndunze. Kuri sempo uzahita ukibaza nde? Umva, si umunwa ndawufite. Dusenge ndikumva. Reba n'amajya twajyaga mu rugo. Sha, mureke dusenge mwa, tubisengere bino biryo, wenda Imana yabitubura. Mana, turakwinginze, tukweretse iri funguro ryose ngo urihe umugisha, uryeze kandi ritunganye. Yesu ayongere aritubure nk'uko yatubuye imigati mu bukwe bw'Ikana. No. Mana, ukomeze udufashe, ukomeze utwiteho. Amen. Ubaye kimwe. Mwari mwebwe muvuze Yesu mugatuma n'ukuntu Yesu ari ku mutima. Nibutse urupfu rwa Yesu bituma ndira. Ntabwo mubivuze. Mushafata na faka muroro. Umva ba. Yo man, meze bite sha? Ubonye ibintu twongeye kurya man? Ntakibivuga, ntakubwira uturyo. None se- Turiya akawunga mwa. Mwihangane nyine kubera ko ibintu nabishyize mu maboko yawe. Irobe rimwe. Ko nabishyize mu maboko yawe ngo bivugire kuri rasampurema ntibyakunaniye. Umva, guno munsi ndabivuga, ndabigamba nibishake ewana nje. Donde kuri rasampurema umbabarire, urabizi. Wa mondo we, waceceka wabyihorera. Ngendo nokopfa. Dore ni kamwe n'inkoko ntiyateye. Ngopfe bahita bananyirukana, niramfoye infinitive, nta n'ikindi kigo nazajyaho. Sawa mwa. Ubwo nyine mu gitondo nagahomera mu nywa nyine ubu bigenze ute? Ifoka se barampa 100? Mwaramutse gute? Aramutse neza. Amasomo ari kugenda se? Bari neza. Ntabwo ari neza. Okay, murabizi yuko next week dufite exam, murabyibuka? Historique nayizanye. Abantu barimo amadeni, muranyumva? Turakumva. Abantu barimo amadeni ejo bundi barataha, murumva? Nako ngiye mfite ikibazo. Yego, dore igitebo, uretse ndi kuri asembo naguhamagara. Muranyumva? Mfite ikibazo. Historique ndayifite. Abantu barimo amadeni mwese muragira uti? Ngiye mfite ikibazo. Ufite ikibazo? Okay, ngaho baza ikibazo cyawe. Dore ejo bundi twariye akawunga gusa, bukeye akawunga, nijoro akawunga, saa sita akawunga, ko si kahe nturwara n'inkoko ntiyatera igi. None turabaho dute? Tuzakora ibizamini gute? Dore mu nda ni fe. Ndebe. Ufite? Eh. None ndi sikuku kandi gasumi historique ndayifite, so ushobora kubura imideni. Kuganira mani, sowanyoheje uko bazakibazo. None nanjye uri kugira ngo ambwire ngo ndisiko.